dukwiye no kubirebera ku ruhande rwa employers abakoresha. So uriya mukozi we iyo umushahara fatizo ushizweho ugashirwaho hejuru y'igiciro kiri ku isoko, umva we arishima akavuga ati nongerewe amafaranga. Ariko ibirebeye ku ruhande rw'umukoresha no kuvuga ngo iyo igiciro umushahara fatizo ushize hejuru y'igiciro y'umushahara uri ku isoko, ubwo uba wongeye cost of production. K'igihugu rero dukwiye no kubirebera mu yindi sanse yo kuvuga ngo imirimo dushaka gucreatinga ni hari abavuze gahunda yo gucreatinga imirimo, dufite na gahunda yuko dukora imirimo abanyarwanda bakabona imirimo ihagije. So iyo aho rero niho leta iziramo ikareba za politike zayo, ikareba strategy ikwiye gukora. Niba dufashe umushahara fatizo wenda tuvuge umuntu wari ufite uruganda akoresha nka Scovia ufite atelier akoresha abakozi 10 ashoboye guhemba ku mushahara w'uyu munsi. Niba tuvuze ngo wahembaga umuntu 50,000 none kuva uyu munsi uzajya uramuhemba 80,000, no kuvuga ngo tumwongereye cost of production. Niba yakoreshaga abantu 10 kubera ko akeneye gukora, ashobora kuvuga ati abantu 10 ntabwo ngishoboye kubahemba uyu munsi, bwo 3 ndabirukana ndakoresha 7 uko niho nshoboye guhemba. So nk'igihugu rero dukwiye kureba aho niho twungutse ko tugize abantu 3 bagiye mu bushomeri. Dufite bariya Scovia yarabahemba 80, ariko mu by'ukuri arabahemba yayandi ahembaga babandi. So babandi barajya ku isoko, barajya mu bushomeri. So barungutse babandi ba Scovia yarasigarana 7 barungutse. So nka leta rero ibyo byose tugomba kubireba. Ngira ngo aho kugira ngo tutekereze ngo ikingenzi na amafaranga yanditswe kuri payslip y'umuntu, kubera ko ushobora kongera umushahara wa buri wese, ibiciro nabyo bikiyongera birumvikana. Ibiciro byongeye wongeye amafaranga ya salary mu by'ukuri ntacyo biba bimaze. Ngira ngo icyo dukwiye kureba nka leta no kuvuga ngo cyangwa nk'abanyarwanda no kuvuga ngo ni gute twafasha babakozi 10 ba Scovia kuproducinga mo. Niba bamudoderaga amashati 50 mu cyumweru, twabongerera ubushobozi gute kugira ngo bamudodere amashati 80? Niba mukorera amashati 80 bazaba bafite rezo yo kuvuga batari ko nawe wungutse cyane natwe dufashe. So nk'abanyarwanda ikintu dukwiye kurebaho ngiye ko mbyumva cyane aho kugira ngo turebe kuri payslip, icyo dukwiye kurebaho cyane ni ya productivity twavugaga, umusaruro twongeye unganuti. Umukozi ntajye ku kazi kubera ko azi ko umushahara wari 50,000 ngo that's it, abaho akubeshe kumukorera umubeshe kumuhemba nawe akubeshe ko gukorera. Ahubwo nyango icyo twiye gukora no kuvuga ngo twakongera umusaruro gute. Ko nitwongera umusaruro n'ibyo kongera imishahara biri automatique. Ntabwo abakozi 10 ba Scovia bamwongereye kuri production yabo akamwongeraho amashati 30 buri munsi, rwose nawe nta n'uwamwibutsa no kugira ngo abongeze umushahara, kugira ngo bya automatique. So icyo dukwiye gukora ni nabyo twavuze kuri agriculture, nibyo twavuze no mu nganda. Dufite ikibazo cyo kudaproduiza bihagije. Ibigori twajya guhinga tukagira kuri hegitari tugasarura hegitari 2 tone 2 kuri hegitari, kandi twashobora gusarura tone 8. Uruganda rwajya gukora twabivuze naho bushize rugakora kuri 30% capacity. Ibyo nibyo dukwiye gukoraho mu by'ukuri, kuko ruwa ruganda nikomeza gukora kuri 30% capacity, abakozi rufite ntabwo ruzashobora kubongerera umushahara. Ariko niturufasha rugakora kuri 80%, bizaba automatique ko ruzamura iyo mishahara. So icyo dukwiye gukora nka leta ni ugukora ibyo, tukabongerera capacity, tukabongerera skills, tugashaka n'imirimo ihemba cyane. Abo niyo turi kuvuga ngo nuclear energy, ko dushaka gukora energy nuclear tukazikoresha mu gushaka umuriro. Iyo ni imirimo isaba skills ziri hejuru izahemba cyane. So dukwiye no gutekereza n'ibyo ngibyo,
indege, ibibuga by'indege tuzabikora gute, abantu bazabikora turimo kubaforma, ngira ngo nicyo dukwiye gukora rather than focusing cyane ku mafaranga ari kuri payslip, nubwo nabyo bifite akamaro, ariko uburyo dukwiye kubigeraho ngira ngo nibwo dukwiye gufokasingaho cyane ku buryo expandinga economy, aho kugira ngo turebe amafaranga gusa yanditse kuri payslip, kuko ashobora kwiyongera ariko ntagire icyo adufasha muri purchasing power yacu. So icyo ngicyo ndumva aricyo nakivugaho.